Turirukanse tugiye mu Buyapani. Japani yirukankanye indege z'Abarusiya zigerageje kwinjira hejuru y'ikirere cyabo, nabo rwose baravuze bati nk'uko mumaze iminsi mwirukankana abandi baje mu kirere cyanyu, namwe nimuhundahune musubira hirya nta bintu by'imikino. Ni indege ebyiri z'Abarusiya, izi ngizi ni za bomba nabo bafite zikora ubutasi. Nyuma y'uko mu Rusiya izi ndege nta kandi kazi kazo zikora, ni indege za karundura nini zijya hejuru cyane mu kirere. Ndagusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Very Frank, nk'uko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru, ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje. Nizere ko mwese mwamaze kuhagera ndetse mukaba mwiteguye ko tugomba kugendana gatanu kuri gatanu. Niba amaze kuhagera ndetse ukaba witeguye ko tujyana mu makuru, Uwiteka akomeze aguhezagire. Nanjye ndahari kugira ngo nkomeze nkugezeho icyitwa makuru avugwa hirya no hino. Nibyo bintu byiza cyane nk'uko bisanzwe, nanjye ndahari kugira ngo njye nyakushakira ubundi nyakuzanire. Turirukanse tugiye mu Buyapani. Japani yirukankanye indege z'Abarusiya zigerageje kwinjira hejuru y'ikirere cyabo, nabo rwose baravuze bati nk'uko mumaze iminsi mwirukankana abandi baje mu kirere cyanyu, namwe nimuhundahune musubira hirya nta bintu by'imikino. Ni indege ebyiri z'Abarusiya, izi ngizi ni za bomba nabo bafite zikora ubutasi. Nyuma y'uko mu Rusiya izi ndege nta kandi kazi kazo zikora, ni indege za karundura nini zijya hejuru cyane mu kirere. Ariko nubwo zaba zagiye hehe, Umuyapani afite ubushobozi bwo guhita zikubita imboni nk'uko yabigenje, ahita abona izi ndege. Noneho atanga sinyari mu buryo bwihuse cyane, agerageza kubwira Umurusiya ati izo nzira urimo kujyamo, urimo urajya mu nzira z'imisambwa cyangwa se z'uruziramire, wakabaye isubira iyo uvuye kuruta uko wakomeza kuvogera ikirere cya Japani. Umurusiya yisha amatwi akomeza gusatira iki kirere cy'Ubuyapani, ndetse bikavugwa ko ahubwo aho kugira ngo ahunge cyangwa ave muri bino bice, indege yahise ayirya urwara ihita izamuka cyane ijya mu kirere hejuru cyane. Nibwo Umuyapani yabibonye aravuga ati umushinwa umurusiya Umuyapani yabibonye aravuga ati kandi uyu bazi ko yaturushije ubwenge cyangwa hari guhungira azi ko atari iwacu. Nibwo Umujapani nawe yahagurukije indege zabo zitwa za Chakidu, nazo ziteze zikurira rwose zikajya hafi mu bicu, bazamura eshatu. Mu kuzizamura zahise zirukankana cyane zikurikiye iz'Abarusiya. Komba yabaye ni ukugerageza kubuza Abarusiya gukomeza bafogera ikirere cy'Ubuyapani, ariko Umurusiya agakomeza yica amatwi, akomeza yigirisha adashaka kuva ahanga. Nibwo rero Ubuyapani bwo bwari bwamaze kubona ko izi ndege ari iz'ubutasi, ndetse bakavuga yuko nta n'agahenge na gato bashobora guha Umurusiya gukomeza azunguruka hafi n'urugabaniro rwabo. Aho bari bari ni hehe rero? Bari bari hejuru y'inyanja ya Pacific Sea, iyi ngiyi Pacific Ocean ni inyanja ikora ku Buyapani ikagira n'ibindi bice nanone ikoraho ku Burusiya, ariko Burusiya bwari bwavogereye cyane igice cy'Ubuyapani. Noneho iyindi imwe yaje kuzamuka ijya neza neza mu kirere cya Sea Japan. Aha ngaha kandi ni mu matware y'Abayapani baba batanifuza n'indege iyo ari yo yose yashobora kuhagera. Amakuru yanditswe ni ikinyamakuru Moscow cyatangaje yuko Abarusiya bari bari muri gahunda yo kuneka icyo Abanyamerika baba bari gukora muri kino gihugu cy'Ubuyapani, ndetse no kureba ibindi bikorwa by'Abanyamerika biri gukorerwa muri kino muri bino bice bya Asia. Urebye niyo gahunda ngo Abarusiya nubwo batabitangaje, ariko ngo niyo gahunda yabagenzaga bitewe n'izi ndege za karundura zidakunda guhaguruka ngo zijye mu kirere. Rero iyo bazihagurukije byanze bikunze abari misiyo ikakaye cyane Umurusiya abashaka kureba. Rero Abajapani
bazitambitse mpaka birangira bazirukankanye bazisubiza iyo zivuye. Nyuma Ubuyapani minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'Ubuyapani yanditse ku rukuta rwe rwa Twitter arimo kuvuga ati ubushotoranyi bw'Uburusiya ntabwo buzigera burangira. Wakwibaza ukuntu bashobora kwifata bakohereza indege mu kirere cyacu bakazizana neza neza no hafi neza y'igihugu cyacu mu kirere cyacu neza neza nta n'ubwoba bafite, tukabaha sinyale tubereka ko barenze imbibi zabo ndetse n'aho bagomba kugendera baharenze, ahubwo bagakomeza batuzungurutsa tubirukana epfo bajya mu majyaruguru, kwa birukana mu majyaruguru bakamanuka epfo mu majyepfo ya Japan. Ati ibingibi rwose bigaragaza yuko Abarusiya barwaye mu mutwe, bafite ikibazo gikomeye cyane cyo gukomeza banduranya ku bindi bihugu. Ayo ni amagambo ya minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'Ubuyapani, niwe wavuyeyo n'uburakari bwinshi avuga kuri bino bintu byazindutse biba uyu munsi byo kohereza indege zabo mu kirere cya Japan. Ndetse Japan yakomeje ibwira Uburusiya yuko Uburusiya butarigera bubona n'indege y'Abayapani n'umunsi n'umwe iza mu bice byabo cyangwa se mu kirere cyabo. Ati namwe mujye mugerageza mwubahe ibindi bihugu, ntimukajye mwigira ngo kuko mufite imbaraga cyangwa ngo mufite ibirwanisho bikakaye cyane ngo mwumve ko mugomba guhora mwanduranya ku bindi bihugu. Uyu mugabo yavuze amagambo menshi cyane ajomba umunwa Uburusiya, ndetse ahita azura n'akabuza atangira no kuvuga ku bya Ukraine kandi bitari biri ngombwa. Ahita abivuga ati reba ukuntu bagiye gutera Ukraine nta kintu yabageze, ni ukwanduranya natwe bari dushaka kamunani. Gusa icyo nabwira Abarusiya, twebwe ntabwo turi Ukraine. Batwibeshyeho gato, bahita babona ko intambara y'isi ya gatatu igiye kuba bitewe n'ukuntu tubarwaye, kandi barabizi niko tubafitiye umujinya mwinshi cyane bitewe n'ukuntu bagenda banduranya mu bihugu bimwe babinyaga ubutaka. Kandi natwe n'ubundi hari iyindi misozi hano turi kurwanira n'Abarusiya bashaka kudutwarira. Rero urumva ko abangaba ntabwo ari abantu bo kwiyegereza ku buryo wabagira inshuti zawe. Reka ushatse ko uzaribwa ugacibwa uzaribwa wumva gukomeza kwikururira umurusi umwiyegereza. Ndetse iyo ushaka amahoro uramwirinda mu buryo bushoboka bwose. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga ntabwo yigeze arya indimi, yavuze ikiri ku mutima we cyose arakivuga gikubitaho, arimo kuvuga ububi bw'Abarusiya ndetse akavuga ukuntu bakomeza gushotora Japan ngo nka buriya bazanye indege zabo bazizana mu kirere cya Japan bazijyana he. Izi ndege byaje kurangira zisubiye iyo zavuye kuko iz'Abajapani zari zakomeje kuzitangatanga zitazemerera kuba zajya mu cyerekezo zashakaga kujyamo. Ngayo nguko rero ayo namwe mu makuru nayo tubonye acaracara mu binyamakuru bitandukanye, ibyo mu Bushinwa, ibyo muri North Korea, South Korea, byose birimo bivuga kuri zikomba y'indege yabaye hano muri Japan hejuru ya Pacific Ocean. Reka tugaruke mu kanya, Uwiteka akomeze abane nawe.